Itegeko Nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu mwaka wa 2003 ryavuguruwe mu mwaka wa 2015 ryashyizeho komite z'abunzi zishinzwe kunga abafitanye amakimbirane bakongera kubana mu mahoro. Ubwo twasuraga abunzi bo mu murenge wa Ngeruka mu karere ka Bugesera, badutangarije ko ibyinshi mu bibazo bakiriye byiganjemo amakimbirane ashingiye ku mitungo itimukanwa, urugero nk'amasambu, kandi ngo babikemuye neza. Rwose mu kibazo bahuranaga nacyo cy'amasambu n'abantu batikuranaga mu ngo twarabigishije bigeraho bikemuka. Byarakemutse ku buryo nk'ubu ngubu hari abantu batanu nabashije guhuza nabo, baje kuntura ikibazo mu rugo. Ubwo ba bandi batanu ubu ingo zabo zirubatse neza, kandi umugabo nta gihohotera umugore. Ababunzi bo mu karere ka Bugesera bavuga ko nubwo bunga abaturage, ngo ku rwego rw'akarere basabwa gutanga raporo buri gihembwe y'umubare w'ibibazo by'abagabo n'abagore bakemuye kandi batahawe ifishi yo kubika aya makuru, bakaba babibonamo nk'imbogamizi kuko bashobora kwakwa amakuru badafite ako kanya, bakaba ariho bahera basaba ko bagezwaho iyi fishi, byaba ngombwa ikabikwa ku rwego rw'umurenge bakajya bayisangayo. Badukoreye iyo formati irimo abagabo bagannye abunzi n'aba n'aba, abadamu baganye abunzi n'aba n'aba, ibibazo by'abagabo bakemuye ibibazo ni ibi n'ibi, bari baje abagabo bari babizanye ni ibi n'ibi byakemutse, abadamu bari bazanye ni ibi n'ibi byakemutse. Icyo gihe ntabwo twakunyura kwirwa tu. Hanyuma noneho twajya dutanga raporo tukayitangira igihe kandi ikagendera igihe, bazajya barushyira kwa etat civile ziduhe, ubundi noneho natwe tuzibone nk'abunzi bo mu kagari, kuko genda mu kagari ntabwo ndi ku murenge. Nuwo ngomba guha raporo mu gihe ayisabye itagendanye n'igihe, kuko hari raporo zitunguranye zisabwa zitunguranye zitari zigihembwe. Nakubwiye ko ari icyo kintu nsobanuza maje. Twegereye Bwana Kabarisa Fulgence, umuhuzabikorwa w'urwego rwa maje mu karere ka Bugesera, atubwira ko atarazi ko abunzi bo muri uyu murenge wa Ngeruka badafite ayo mafishi yo kubika amakuru, ariko ngo ubwo babimenye bagiye kuyabashyikiriza kuko nabo mu yindi mirenge barayahawe. Raporo itangwa mu rwego mu gihe cy'igihembwe cyangwa se mu gihe cy'ukwezi, ariko niba abunzi bahano bafite iyo mbogamizi turaza kuyikurikirana nk'ushinzwe biro ya maje, turaza kuyibashyikiriza. Ni ukuvuga icyo kibazo natwe tukizi turaza kugikurikirana, yego, hanyuma bayigezweho kuko abandi bose barifite, yego. Uyu murenge wa Ngeruka wonyine ngo ufite abunzi 42 muri 609 bagize akarere ka Bugesera. Komite y'abunzi ntitanga ibihano, ahubwo ngo yumvikanisha abafitanye ibibazo. Uru rwego rukaba rugizwe n'abantu 7 kandi bose bagomba kuba batuye muri ako kagari cyangwa muri uwo murenge bitewe n'urwego barimo. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Bugesera.